Abatesalonike igice cya kane umurongo turahera ku murongo wa 13 hanyuma tuze gusoma n'igice cya gatanu imirongo mikeya ariko uyu munsi tugiye kudiringa n'uburyo itorero rizazamurwa hanyuma kuri afishi twavuze ngo who will go up hano turaza gusubiza ibibazo bitandukanye tugenda twibaza ariko uyu munsi ndashaka ko tumenya ni bande bazazamurwa wereka mbahe background ntoya cyane kuri igitabo cy'Abatesalonike kugira ngo bitwinjize neza ku byo dushaka kuvuga uyu munsi kandi I feel yuko hari ikimana igiye gukora igitabo cy'Abatesalonike kiri mu bitabo bya mbere Paulo yanditse hanga y'Itesalonike ni hamwe mu hantu Paulo yagiye akabwiriza yahamaze ibyumweru bitatu ahabwiriza arababwiriza arabigisha ahavuye batangira ikintu kimeze nka selire cyangwa se itorero ry'i Tesalonike. Hanyuma biragaragara neza yuko usomye ibitabo by'Abatesalonike nuko ni abantu bigishijwe cyane ijambo ry'Imana. Ntabwo ari ba bandi gusa bahuraga ngo basenge ngo ni abantu ubona ko bigishijwe ijambo ry'Imana cyane cyane Paulo ashobora kuba yarabigishije cyane ku byerekeye kumenya iminsi ya nyuma kumenya ibimenyetso by'iminsi ya nyuma na abantu bari babizi cyane ku buryo bumvaga ari ibintu bigiye kuza vuba araho byageze aba bantu b'i Tesalonike kubera kumva ko Yesu agiye kuza vuba bamwe batangiye no kureka akazi batangira no kureka gukora ibyo bakora kuko bumvaga ndasindajya gukora kubera iki kandi Yesu agiye kuza iriya kontra nari mfite ndayigira mu iki ko Yesu agiye kuza bura bucuruzi ndabukorera iki ko Yesu agiye kuza mbese bumvaga ko Yesu agiye kuza nko mu cyumweru kimwe niyo mpamvu ari hantu hamwe Paulo yabandikiye ijambo twese tuzi n'abantu benshi bakunda kuvuga aho yavuze ngo udakora ntakarye yarimo bandikira abira ngo please ibyo kuba Yesu agiye kuza vuba ntabwo bivuze yuko mugomba kureka ibyo mugomba gukora buri wese agomba gusubira mu kazi akajya gukora actually ntawemerewe kurya atakoze mureke ubuswa mureke ubunebwe mureke ibyo bintu byose niyo mpamvu Paul yababwira iryo jambo so aba bantu rero ikindi kibazo bagize gikomeye nuko Paul amaze kuhava baratotejwe cyane kuko na Paulo nubwe nawe kugira ngo ahave baraje baramukubita bamukuraho yenda no gupfa so abantu bahasigaye rero bizeye ubutumwa bwiza Paulo yanditse baratotejwe cyane benshi barapfa habaye kabisa genocide yayindi ikomeye noneho bakomeza kujya bandikira Paulo bamubaza se ibite byawe ko watubwiye ubutumwa bwiza ukatubwira iby'agakiza ariko siko byatumye bene data benshi bapfa ibyabo bimeze bite so bari abantu bababaye cyane bashaka kumenya abantu bapfuye abantu abakijwe bapfuye bene wabo bapfuye ibyabo bimeze bite bari hehe bagiye hehe ibyabo byaranangiye kuko mu bintu abantu batari bazi no mu itorero rya kera no kugeza n'uyu munsi abantu ntabwo bazi iyo umuntu apfuye ajya hehe iyo umuntu apfuye bibimera gute niyo mpamvu bidetere uburyo ubabara iyo watakaje umuntu bidetermina na knowledge ufite yaho uwo muntu agiye so rero mu gice cya kane no mu gice cya gatanu Paul agiye gusubiza agiye kwandika ariko ashaka kubasubiza neza ngo bahumurize icyo kibazo bahora bibaza cy'abantu bapfa cy'abene wabo bapfuye aho bari iri ni ijambo rikunze no gukoreshwa cyane mu biriyo n'ahantu hatandukanye so uyu munsi rero tugiye kureba ibyo bintu Paul agiye abasubiza niyo mpamvu mbivuze ngo mbahe background ariko birahita bitujyana noneho no muri knowledge y'uburyo itorero rizazamurwa n'abazazamurwa abari bo sibyo so duhera ku gice cya kane y'Abatesalonike ba mbere umurongo wa 13 so murongo wa 13 aravuze ngo ariko bene data ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro ntidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye mu cyongereza bavuga ngo we don't want you to be ignorant iyi terimi Paul yagiye ayikoresha ahantu hatandukanye cyane ntidushaka ko mutamenya ntidushaka ko muba ignorant
Haraho yavuze mu Bakorinto ba mbere igice cya 12 avuga ngo ntidushaka ko muba ignorant kubyerekeye impano z'umwuka. Ahandi aravuga ngo ntidushaka ko muba ignorant kubijyanye na Israeli. Ahandi aravuga ngo ntidushaka ko muba ignorant kubijyanye n'amayeri ya Satani. Ahantu henshi Pawulo yagiye avuga abwira abantu ngo ntidushaka ko mutamenya, ntidushaka ko mutamenya. Kubera ko ibyago bikomeye ku muntu ni ukutamenya, biravuga ngo ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutamenya. Buriya kutamenya ignorance yica nk'icyaha, mbese ignorance ishobora kukwica uhagaze. Ignorance, umwijima wo kutamenya ni mubi cyane. Niyo mpamvu iyo tugarukiye ijambo ry'Imana, uko tugenda dusoma ijambo ry'Imana, ikintu kitubaho gitangaza cyane kitubaho ni uko inyegamo ikurwa mu maso yacu, tukabasha kubona ibyo tutashoboraga kubona. So icyambere ndashaka kugira ngo mumenye yuko ndashaka yuko mumenya, ndashaka ko musobanukirwa. Uyu munsi abakristo benshi ibi ngibi turimo turabyiga ntabwo babizi, nta nubwo bashaka kubyumva. Uyu munsi ubajije abantu benshi pourcentage nyinshi ukababwira se bizagenda bite, niba ndi bazaza mu rwani iby'imperuka bimeze gute. No one has a clue. Kubera iki? Hariyo ignorance, kandi Imana ntabwo ishaka ko tugira ignorance. Niyo mpamvu nshaka ko ukurikira neza kugira ngo ube mu mubare w'abantu bazi, bamenye iby'uko itorero rimeze. Ntabwo bigomba kugarukira ku gakiza gusa, ko wakijijwe kujya gusenga ku rusengero, ko usenga ugiye kuryama cyangwa usengera ibiryo, ugomba kumenya uko ibihe bizabimeze. Hano rero ajye kubabwira iby'abasinzi, bavuga ngo sinjya ko mutamenya iby'abasinziriye. Impamvu biti abasinzi, buriya umukristo ntabwo apfa. Bibiliya ntabwo ikoresha ijambo gupfa, ikoresha ijambo gusinzira. Kubera iki umuntu asinziriye? Kubera ko Bibiliya yita ko umuntu ukijijwe asinziriye. Well, ni ukubera ko iyo umuntu asinziriye ntabwo ubuzima buba burangiye. Nta n'umwe muri mwebwe ujya ubona umuvandimwe cyangwa umwana we cyangwa umuntu uzi asinzire ngurire. Ntabwo warizwa n'uko umuntu asinziriye. No, umuntu arasinzira. Impamvu utarira ni uko ubuzi ko ari bubyuke. Gusinzira ntabwo bivuze ko ubuzima buba burangiye. Impamvu hano bavuze ngo abasinziriye ntabite abapfuye, kuko iyo tuvuze gupfa ubuzima buba burangiye. Ariko ku mwana w'Imana ntabwo ubuzima buba burangiye, niyo mpamvu tubyita gusinzira. Niba ufite abantu mu muryango cyangwa se inshuti wabuze bizeraga Imana, mwasenganaga cyangwa se uzi ko bakundaga Imana, ikintu cya mbere kigomba kugutera kutababara no kutagira agahinda ni uko basinziriye. Their life is not, ntabwo ubuzima bwabo bwarangiye, turaza kubibona aha ngaha. Buracyahari, kuko urabona iyo umuntu akijijwe, iyo umuntu yakiriye Kristo hano muri iyi si, aba yinjiye mu yindi time y'iteka ryose, aba yinjiye mu bugingo buhoraho. Niyo mpamvu bivuga ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho ntabwo ari gift dutegereje kuzabona mu ijuru. Ubugingo buhoraho ntabwo ari ikintu tuzabona in the future, ahubwo ni ikintu twakira turi hano mu isi. So ni ukuvuga ngo iyo umuntu akijijwe aba yakiriye ubwo bugingo buhoraho muri we. Niyo mpamvu uyu mubiri ushobora gupfa ariko ubugingo bwe bugakomeza. Niyo mpamvu atitwa ko yapfuye, ahubwo yitwa ko yasinziriye, kuko kuva akiri mu isi yari afite ubugingo bukomeza bukagera no mu ijuru. Avuze rero ngo ntabwo dushaka yuko mu mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro. So iyo utamenye yuko abantu abizeye Imana basinzira ntibapfe, bituma ubabara nk'abantu badafite ibyiringiro. Ariko noneho iyo umaze kumenya yuko abasinziriye basinziriye, kandi yuko umenye yuko uwasinziriye ubuzima bwe buba butarangiye, bituma ugira ibyiringiro, bituma utababara nk'abandi. Niyo mpamvu ababwiye ngo sinshaka yuko mutamenya iby'abasinziriye, mutababara nka ba bandi badafite ibyiringiro. Haleluya. So arakomeje rero 14 agiye gutangira rero kuvuga kubyerekeye noneho rapture, agiye gutangira kuvuga kubyerekeye uburyo bizagenda n'uburyo bizakurikirana. Tugiye kubisoma hanyuma turebe neza umurongo ku wundi uburyo bizagenda. Uyu munsi ubimenye bikujye mu mutima, ntuzanabyibagirwa. Nongwa 14 ngo ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. My goodness.
hano ikibazo kimwe kise kisubiza. Abantu bibaza ngo umuntu wapfuye yize ajya hehe? Ari mu ijuru kumwe na Yesu. Kubera iki? Kubera umurongo wa 14. Uravuze ngo abari ko twizere ko Imana izazanana na Yesu abasinziriye muri we. Nduvuga ngo Yesu naza azazana n'abamarayika, azazana n'abakerubi, ariko azazanana na ba bandi basinziriye. Ni ukuvuga ngo bari kumwe nawe uyu munsi. Ese turi kumwe? Bari kumwe nawe uyu munsi, ntabwo bari mumva. Imibiri yabo iri rusororo n'ahandi, ariko imyuka yabo, ubugingo bwabo buri kumwe na Yesu. Niyo mpamvu ngo izazanana nabo. This is so sweet. Izazanana n'abasinziriye muri we. Mumutegereze neza, kuko mukanya uraza kugira ikintu kimeze nka confusion, kuko hasi bagiye kuvuga uburyo abapfuye bazazuka. Hanyuma bibaze se bazazuka gute kandi bazazanana. Hey. Uniform iri komeye. So, icyo kintu murakiyumvishe. Yesu azazanana n'abasinziriye, abapfuye mbere yacu, abapfuye imyaka n'imyaka. Umunsi Yesu azamanuka aje kudutwara. Usibye kureba Yesu mu kirere, tuzabona na babandi. Babandi twabuze, babandi utagize amahirwe yo kumenya, babandi ujya wumva story zabo, ukumva uburyo bakundaga Imana, ukumva uburyo bakorana Imana. You will see them. Tuzabasanganira tubabona, niba tuzaba turiho. Haleluya, haleluya. Yes. 15. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguriye ijwi rirenga, hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana. Nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyananwe nabo, tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Gusa mu gusoma aya magambo gusa numva nasohoka nkirukanka. My goodness. Reka turebe rero ibyo tuvuze, hangani ba mubisomye neza. Ngo icyo nicyo tubabwirira n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kuza k'umwami tutazabanziriza na hato basinziriye. Hano Paulo avuze ikintu gisekeje cyane. Ngo twebwe abazaba bakiriho. Ibi ngibi byanditse hashize imyaka 2000. Ariko ngo twebwe abazaba bakiriho. Paulo se aracyariho? Ushobora kwibaza se kuki Paulo yavuze ngo twebwe abazaba bakiriho? Yaravangiwe mukozi w'Imana, byanyeze, yaraskwase. Niba yaranavangiwe, kuki Imana yemeye ko bijya muri Bibiliya akavuga ko bazaba bakiriho kandi batazaba bakiriho? Iki kibazo nakibazaga kuva kera n'ibibazo byinshi. Ariko muri uyu mwanya cyangwa se mu minsi yashize, ndimo natekereza kuri iri jambo, naje gusa nk'aho mpishuriye impamvu Paulo yavugaga ngo natwe abazaba bakiriho. Mu by'ukuri Paulo avuga ngo twebwe abazaba bakiriho, ntabwo yahanuraga cyangwa se avuga atekereza iki. Mu by'ukuri muri belief no mu bitekerezo bye yumvaga yuko Yesu atazatinda, yumvaga ko mu gihe cye arimo ariho ye atazigira apfa Yesu atagarutse. Kubera uburyo ubutumwa bwiza bwihutaga n'uburyo yajyaga kuvuga ahantu hatandukanye, so yumvaga yuko ntabwo bishoboka yuko yapfa Yesu ataragaruka, kuko yumvaga Yesu ari hafi. Niko yabyumvaga, niko yabibonaga. Ibyo rero kumva ko Yesu ari hafi bigatuma yandikira n'aba bantu ngo natwe abazaba bakiriho tuzamusanga. Mwari muzi ko aya magambo, iyi attitude yari afite, ariyo yatumye akora ibyo yakoraga byose. Mutumwa turajya. Paulo yanditse ibitabo 13 byo muri Bibiliya mu Isezerano Rishya, ari umuntu umwe gusa. Ibitabo 13 byose niwe wabyanditse.
yavuze ubutumwa burenze ibyo abandi ba kandi we ntigeze aba muntu umwe gihe cya Yesu. Yari umufarisayo uri aho ngaho umunyamategeko, yaje nyuma y'abandi, ariko yari afite courage irenze iy'abandi bose. Yambutse inyanja ajya muri Aziya, ajya muri Europe, ajya ahantu hatandukanye avuga ubutumwa, avuga ibintu bikomeye, akora umurimo w'Imana, arakubitwa. Nkibaza iyo courage Paul yari afite yayikuye hehe? Uzaho yayikuye? Yayikuye kuko yabonaga imbere mu minsi mike, mu myaka iri imbere mike ya Yesu agiye kuza. Iyo consciousness yari afite yuko Yesu agiye kuza niyo tumanga akora cyane, akora cyane, akora cyane, akora cyane. Ibi byese binyibutsa yuko binshyiraho yuko uko dukomeza gutekereza yuko Yesu ari hafi, nibyo bizatuma tugira n'ishyaka, nibyo bizatuma dukora ibintu. Niyo mpamvu n'Imana yemeye ko byandikwa kugira ngo ubisomye wese asome yuko Yesu ari hafi. Natwe dusome tuvuge ngo natwe abazaba bakiriho tuzamusanganira. Nugira muri mindset yawe yuko Yesu ari hafi, yuko uri mu bantu bazamusanganira bari bazima, ntabwo uzaba wasting your time. Narababwiye ubushize, uramutse umenye yuko ufite iminsi mike yo kubaho, ntabwo wa joking around. Uramutse umenye iminsi usigaje yo kubaho, washyiraho priority mu buzima, watangira gukora ibintu bifite agaciro, ibintu bifite akamaro. Ntabwo wa wasting a time, ntabwo waryama gusa ngo njye kurya, ngo njye kuryosha. Ukora ibintu ku murongo. So do you want to be productive, urashaka kuba active, urashaka gukorera Imana, urashaka gucunguza uburyo umwete, menya yuko Yesu ari hafi. Ibanga rero Paul yari afite nuko yahoraga avuga ngo twebwe abazaba bakiriho. Yesu ashobora kuza muri uyu mwanya, Yesu ashobora kuza ejo, ariko tugomba kumenya yuko in this generation turimo Yesu ashobora kuza. Ibyo ngibyo rero bikumotive gukunda Imana, bikumotive gusenga. Niba warumvaga gusenga bikugora, bikuvuna, bikuboringa, bikugira, noneho shira eternity mu bitekerezo byawe. Buriya ikintu abantu bibesha cyane bituma birarira badakunda n'iby'Imana nuko bumva ko bagifite igihe. Igihe cyose ufite mu bitekerezo byawe yuko ndacyafite igihe, ndacyafite, ndacyari mutoya, ndacyafite imyaka 20, I still have time. Icyo gihe you waste your life, you waste your time. Dukura ibitekerezo byacu ku bintu bishira. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo tureke kwita ku by'ubugingo, ibintu bishira. Abarwanira amazu, abarwanira amamodoka, abarwanira icyubahiro, amaposition, ibyo ni ibintu byose biranga muri iyi si birangira. Ariko umuntu utekereza beyond now, agatekereza eternity, agatekereza ubuzima z'abana na Yesu, agatekereza ibirenze ahangaha, aba courageous, aba productive, akora ibirenze iby'abana. So Paul yahoraga avuga ngo twebwe abazaba bakiriho tuzamusangane. He was so convinced yuko Yesu azamusanga akiriho. Ibyo nibyo byamuteye gukora, ibyo nibyo byamuteye gukunda Imana, ibyo nibyo byamuteye gushaka kumukorera, ibyo nibyo byamuteye kuta wasting a time, nibyo byamuteye kutita ku mibabaro yanyuzemo byose. Uyu munsi rero mu bintu bitahane nabyo uyu munsi, menya ko Yesu agiye kuza. Don't postpone. Niba utarakizwa nta yindi minsi usigaje. Niba ukijegaje akaguru kamwe ugashiramo kandi ugashiramo, iki nicyo gihe cyo kumaramaza no kwimara wese, kuko you don't have time, kuko twebwe abazaba bakiriho tuzamusanga. Hallelujah, hallelujah. So iki niko nasobanura the reason why Paul yavuga ngo twebwe abazaba bakiriho. No wonder yarushije abandi izindi ntumwa gukora cyane. No wonder yabujije n'umwuka wera amukoresheje ibintu bikomeye, kubera ko muri mindset ye yari afite mindset yo kuvuga ngo Kristo azasanga nkiri muzima, ndashaka yuko aza akansanga ndi mu murimo we, ndashaka ko aza akansanga ndi mu murima ndimo ndakora, ndashaka ko ansanga ndimo ndabwira abantu urukundo rw'Imana, ndashaka ko ansanga amaboko yanjye azamuye ndimo ndamuramya. Ndagusengera ngo umunsi Yesu azaza, naza ukiriho azagusanga umutegereje, ureba uhengereza uvuga ngo we are you, umuramya. Ntazagusanga urangaye, urwana, uri mu matiku, uri mu bintu ntazi, azagusanga umutegereje. So niki kizatuma uba witeguye? Nuko ukomeza kwibuka yuko abazaba twebwe abazaba bakiriho, vuga ngo njyewe uzaba ukiriho nzamusanganye. Amen, amen. Hano nuva nahatinda.
Hallelujah, hallelujah. So, arero arakomeje avuga ngo rero ndashaka ko mumenya protocol kuri za bimeze umunsi wo kuzamu, umunsi wa rapture. Protocol ni yingi. Ngo twebwe abazaba bakiriyo basigaye kugeza kuza k'umwami ntabwo ari twe tuzabanziriza basinziriye. Mu magambo abapfuye ntabwo tuzabatanga, nibo bazabanza. Hanyuma natwe dukurikireho. Murongo wa 16 ngo kuko umwami ubwe azaza amanutse avuye mu ijuru aranguriye n'ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Na ngo umwami ubwe ngo azaza amanutse ava mu ijuru. Na abantu bitiranya ibintu bibiri shaka yuko uyu munsi mumenya. Ntabwo rapture ariyo kuza kwa Yesu. Ibyo bita mu cyongereza the second coming. Rapture ntabwo ari the second coming of Christ. Oya, the second coming iri muri episode ya gatatu. Iyi ntabwo ari kuza kwa Yesu, kuko Yesu ntabwo azaza ngo aze agere mu isi. Azahagarara mu kirere, azahagarara mu bicu. Twebwe ahubwo nitwe tuzamusanganira. Rero ni ukuvuga ngo ntabwo twabyita kuza kwa Yesu. Nimubona tuzamuye, nimubona habaye rapture, ntibazavuge ngo Yesu yaje, ahubwo nitwebwe twagiye, nitwe twamusanze. Ndaza kubabwira ibyo tuzaba tugiyemo n'aho tuzajya tuzaba tugiye. Haleluya. Abazaba bakiriwe muvuge ngo amen. Ngo kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguye n'ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye. Ho, so muri rapture Yesu ntabwo azaza azahagara gusa mu kirere. He will call. Mu magambo I feel and I think yuko azaduhamagara mu mazina. ngo azarangura mu ijuru arangure n'ijwi rirenga, azaba akora iki? Azaba avuza induru se, azaba avuga ngo wey, oya, azaba duhamagara. He will call my name. Azagara mu kirere ahamagare ati naje kugutwara, sohoka tugende, come and let's go. Ntabwo tuzabura, ntawe uzavuga ngo ntabwo numvise, ntawe uzavuga ngo ninde uri kumuhamagara. Ntabwo ijwi rye tuzaryitiranya n'ijwi ry'abandi bantu, ntabwo uzaryitiranya n'irya mama wawe cyangwa irya anko wawe cyangwa irya umugore wawe cyangwa irya umugabo wawe. Uzamwumva. He will call your name. Kubera iki? Kuko asanzwe akuzi ku izina ryawe. Hari abantu bibwira yuko kuva mu isi ari uguhomba disi. Hari abantu bibwira yuko gupfa umuntu aba ahombye ngo dore ibintu yari kuzaba yaragezeho, ngo dore ibintu yari kuba yaraguze, ngo yari kuzaba umuntu ukomeye ariko dore arapfuye. No, ntibazakubeshye. When you get there, uzaba satisfied kurusha ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kugusatisfayiza muri iyi si. I'm telling you. Nta muntu umwana w'Imana uvuye muri mubiri ubuhombye. Never. Nitwe tuba tumuhombye kuko agiye. Ariko ibyo tuzabonerayo, ubuzima buriyo ntabwo bushobora kugereranywa. Nibiri hano muri iyi si ntabwo bushobora kugereranywa. Bibiri bivuga ko turi abashyitsi hano. Iyi si ntabwo ari iyacu. Nta mushyitsi winjira iwawe ngo atangire gushyira amaguru hejuru, atangire kwirukanka mu gikoni. Igihe icyo ari cyo cyose umushyitsi yari ahantu aba yifashe, yarya ibyo bamuhaye agashimira ibyo, aho bamuhaye kurara akaharara, ntabwo aba yisanzuye. Ariko iyo ageze iwe avuga atawe. Tube muri iyi si nk'aho turi mu rugo, nk'aho twagezeyo. Ntushake uburuhukiro, ntushakire satisfaction hano. Umunsi uzagerayo uzavuga ngo finally, home sweet home.
home sweet home. Ariko se ni gute wagiriye ntabwo ushobora kugira attitude amaso yabakireba ibintu byo mwisi, ibintu byo mwisi, fame yo mwisi. Niwo Paul yavuze ngo niba mwarazuranye na Kristo muhoze imitima yanyu kubiri hejuru. Muhoze imitima yanyu kubiri hejuru. Ibindi byose ubona hano mwisi ujye ubifata as a tool. Nyuma vuri buri umwana w'Imana ukabona amafaranga sinzi impamvu iyo mbivuze ariko umwuka we n'uyobora. Ukaba ufite ubutunzi ariko utabukoresha mu bwami bw'Imana. You are not being faithful. Ayo mafaranga ayandi kuyakoresha ntabwo urimo kuyakoresha icyo wagombaga gukora. Ibyo utunze byose byagombye gukoreshwa kugira ngo ubutumwa bwiza butere imbere. Waba ubona 500, waba ubona 1000, waba ubona 100,000, you don't have any excuse. Kuko ibyo Imana iguha byose, inzu yawe, imodoka yawe, ibyo waba ufite byose, ni ukugira ngo uyu munsi ucontributinge kugira ngo umunsi wo kuzamurwa tuzazamurwe tutari bakeya. Imana izakoresha ibyo ufite kugira ngo bikoreshe. Rero abafite imitima ireba ibiri mu isi gusa nibo bagundira ibyabo. Ngo baba pasiteri ngo basaba amaturo ngo basaba amafaranga. No, we are not into that. We are not into that. I'm trying to tell you that amaso yagomba kuba mu ijuru. Ibyo ubonye byose hano ukava ngo ndabifite, nta mwanya mfite wo kurya gusa, nta mwanya mfite wo kugura imyenda gusa, nta mwanya mfite. I need to bring as many people to Christ as I can. Niba ntashoboye kubwiriza, I'm going to sponsor umuntu uvuga. Niba ntazi kuvuga nka seri mu byo kubwiriza, nanjye ndakoresha ubundi buryo, ndasharinga. Ari kubwira ngo abantu benshi bagire kuri Kristo. Reka rero mbabwire ibintu bibiri by'ingenzi bizabaho muri rapture. We need to understand. Ndizera ko protocole mwayumvishe, ukuntu byo kuzamuka bizamera, kuno bizagenda mwabyumvishe. Abapfuye nibo bazamaza bakazamuka. Rapture ntabwo bivuze kuza kwa Yesu, ahubwo bivuze kugenda kwitorero. Needless to say, abazagenda abari bo nababwiye ko mwamvisha yuko ngo abapfiriye muri Kristo nibo bazazamuka. So rapture ntabwo ari abantu bose. Rapture ntabwo izaza gufata abantu icyo gihe muri iyo minsi bazaba bameze neza. Izatwara abari muri Kristo. Nuvuga ngo it's either you are in Christ or you are not in Christ. Nta muntu uba akaguruka kamwe ari muri Yesu akandi kaguruka atari muri Kristo. No, kuba muri Kristo ni ikintu kingwa. Abari muri Kristo Yesu ni ibyaremwe bishya. Umuntu aba muri Kristo gute? Kubera kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza. Kuko tugizwa n'ubuntu kubwo kwizera, si kubw'imirimo cyangwa ibindi byose. Hanyuma ngo ibyo twizeye tukabyatura, tukatura ko Yesu ari umwami, tukamwakira, tukaba tubaye abana b'Imana, twinjiye muri Kristo. Niyo mpamvu tugomba kugira ubwoba bwa rapture, kuko tuzi ko Yesu azaba aziyengewe. Utari muri Kristo, there's no other way yo kubishugakotinga. Niba utari muri Kristo, ntabwo uri muri Kristo. Maybe twebwe ntabwo ari twebwe tudetermina umuntu uri muri Kristo n'utari muri Kristo. Ntanubwo Imana yaduhamagariye kugenda dutunga urutoki tuvuga ngo uriya ari muri Kristo, uriya ntabwo ari muri Kristo. No. Twebwe turanga kugira ngo tumaking sure yuko ubutumwa bwiza buri available ku bantu bose. Hanyuma so ikintu cya mbere kizabaho tukizamurwa, not this, hazabaho ikintu cyitwa guhindurwa cyangwa se guhindurirwa imibiri. Tuzahindurirwa imibiri. Guhindurirwa imibiri ni irindi jambo rikoreshwa ryo gukizwa, kuko agakiza kacu tuka experiencinga mu buryo butatu. Ubwa mbere, kuko umuntu agizwe n'iminsi n'ibice bitatu: umwuka, ubugingo cyangwa se ibitekerezo n'umubiri. Niko niyo umuntu yakiriye Kristo experiencinga agakiza mu buryo butatu. Iyo wakiriye Kristo uri muri iyi si, icya mbere umwuka wawe urakizwa totally. You become the righteousness of God. Uba uri pure, uba uri holy, uba uri perfect. Nta kintu na kimwe uba ubuze, kandi uwo mwuka ni wowe.
niyo mpamvu yumvuze ngo I'm the righteousness of God, I'm pure, nagomba ndimo ndavuga ibikorwa byanjye cyangwa umubiri wanjye mba ndi kuvuga umwuka wanjye uburi pure. Akandi gakiza ubwa kabiri tuke experiencing ni mu bitekerezo byacu uko tugenda duhinduka nkuko iyo wumvishe ijambo ry'Imana ukunguka ukuri wakongera gusenga ukumvura kuze akonaga iyo nubundi buryo bwa kabiri ugenda urimo ku experiencing agakiza. This is the salvation of your soul. Nibyo Yakobo yavuze mu gice cya mbere avuga ngo mwakirane ubugwaneza ijambo ry'Imana ryatewe muri mwe ngo ribasha gukiza ubugingo bwanyu. Mwakijijwe umwuka, none ijambo ry'Imana ririho kugira ngo rigende rikiza ubugingo bwanyu, rigende rikiza ibitekerezo byanyu. Mbaro maravuga ngo muhinduke rwose mugize imitima mishya. So iyo salvation tuyibona buri munsi, niyo sanctification, niyo niko kwezwa, tugenda twezwa n'ijambo ry'Imana buri munsi. Iyo niyo experience ya kabiri yagakiza. Experience ya gatatu yagakiza tuzayibona rero ku munsi wa rapture, ari wo guhindurwa imibiri. Mu Bakorinto ba mbere 15 Paul avuga ngo bizaba nko mukanye nkako guhumbye, in a twinkling of an eye, kwa kundi ugira gutya gusa. Bra yo humbije ntanubwo tumi ntani segonda riba ririmo umukanye nkako guhumbya ngo tuzahita duhindurwa. Reka wenda mu masome mwumve ukuntu hakomeye. Abakorinto ba mbere 15 murongo wa 51 uvuga ngo Abakorinto ba mbere 15:51 ngo dore mbamenera ibanga ngo ntituzasinzira twese ngo ahubwo twese tuzahindurwa ngo mukanya ndetse mukanya nko guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga. Impanda izavuga koko abapfuye bazurwe ubutazongera kubora, natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyupfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha. Warupfuwe, kunesha kwawe kuri hehe? Warupfuwe, urubore rwawe ruri he? Haleluya. Na reka mbabwire ikintu maybe ntekereza muri bukano. Yesu yabwiye abigishwa arabwira ngo ngiye mu ijuru kubategurira aho muzaba, ngo kwa data hari amazu menshi, ngiye ataza kuba hari ntago nari kuba mbibabwiye. Ayo mazu kuri njyewe ntago ntekereza ko ari amazu nk'aya ngaya dutuyemo Yesu yavugaga, kuko abantu benshi bo bategereje ko bazaba bafite amazu. Ntago ntekereza ko ari amazu Yesu yagiye kutwubakirayo. Oya, ngende mu ijambo ry'Imana nibyo nagiye nsoma, nshobora kuba nibesha ariko I strongly believe ko ayo mazu Yesu yavugaga atari amazu aya ngaya. Abakorinto ba kabiri igice cya gatanu ngo tuzi yuko niba inzu y'ingando yacu yo mu isi izasenywa, iyo nzu ni iyihe? Dufite inyubako ituruka ku Mana, inzu itubatswe n'intoki itazashira yo mu ijuru. Iyo ya nzu Yesu yavugaga. Kuko tunihira muri iyi ngando, twifuza kwambikwa inzu yacu izava mu ijuru. Umva, inzu bayibamo, inzu barayambara cyangwa bayibamo ngo tuzambikwa? Ari umuntu wambara inzu? Agiye ngo ijambo ry'Imana, muri cyo tujye dusoma ijambo ry'Imana, niyo hari ibisubizo by'ibintu byose twibaze. Nta muntu wamenye ijambo ry'Imana upfa ku bapfa kuyobya no gutwara ku ruhande. Yesu yavuze inzu, Pawulo arimo aradusobanurira iyo nzu yari yo. Kuko tunihira muri iyi ngando, twifuza kwambikwa inzu izava mu ijuru, kugira ngo tuyambare tutazasanga twambaye ubusa, tuzambara inzu. Kuko twebwe abari muri iyi ngando tuniha turemerewe, icyakora si uko dushaka kuyamburwa, ahubwo ni uko dushaka kwambikwa ya nzu yindi ngo igipfa kimirwe n'ubugingo.
ngiwe nawe ninde hanuta ninde hanuta utababazwa n'umubiri urarwara urakomereka uraribwa bise nta muntu uyu mubiri utanihisha wasengute urasonza ukagira ngo turaniha nubwo bwose tudashaka gupfa niko yavuze hano ariko turifuza indi nzu irenze yingi y'umubiri murongo wa kane murongo wa gatanu Imana niyo yaturemeye iyo ngiyo ndetse yayiduhereye umwuka w'ingwate Imana iyo nzu yarayitubikiye ariko kugira ngo iduhe assurance yuko ayo mazu ahari yaduhaye ingwate yaduhaye assurance ariyo mwuka wera kandi na Yesu abivuga abibwira abigishwa yababwiye ngo ngiye kwa data aramazu menshi ariko ngiye kubasigira umufasha iri mu byumve neza Imana niyo yaturemeye iyo ngiyo ndetse duhereye umwuka ho ingwate nicyo gituma dukomera umutima iteka kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri bahise rero babi inzu bahise bayita noneho icyo yashakaga kuvuga tuba dutuye kure y'umwami wacu Yesu ari mu mitima yacu yego ariko mu mubiri turi kure niyo mpamvu bizamusaba kuza tukamusanganira tukamuhobera tukamusoma kuko tuba tugenda tuyoborwa no kwizera tutayoborwa n'ibyo tureba niyo mpamvu tugendera mu kwizera kuko ntabwo tumubona buri munsi abaye ari kumwe natwe hano ntabwo nta mpamvu yo kwizera mu ijuru nta kwizera kuzaba kuriho nta kwizera rwose urizera umuntu muri kumwe se nyamara dukomera mu mutima kandi icyo turushaho gukunda ni ukwitandukanya n'uyu mubiri kugira ngo twibanire n'umwami wacu impamvu arimo kuvuga uyu mubiri ni uko ari byo yavugaga hejuru avuga iby'ingando avuga n'iby'inzu biravuga muri abana ba mbere igice cya gatatu ngo murebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze ngo rwatumye twitwa abana b'Imana ngo kandi niko turi ngo nicyo gituma ab'isi batatumenye ngo kuko batamumenye murongo wa kabiri ukavuga ngo ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ngo uko tuzasa ntikurerekanwa ngo nyamara niyerekanwa tuzasa nawe ngo kuko tuzamubona uko ari umunsi tuzabona Yesu kwa guhindurwa nababwi uzamubona uhita usa nawe ako kanya so you are more privileged kuba urimo kumva ibi bintu ufite amahirwe menshi kuba uri kumenya uko kuri ubibike ngo bibi ibyawe gusa so God bless you Father we thank you for this moment we thank you for your word let it bless your people abantu bose baryumvishe ribahindure ribahe inyota yo kugukunda nk'uko Paul yakomeza kuvuga ngo twebwe bazaba bakiriho bigatuma kukorera cyane reka natwe bidutere kugukorera cyane no kugukunda Amen.